mbere tutarabasha kubona ibitaro hafi twaravunikaga cyane bikomeye kuko kugira ngo tube twari gushaka ubwivuzi twafataga urugendo tukajya nk'igihundwe cyangwa se tukajya ku kadashya bigasaba ko dufata amatiki imvura yaba yaguye bikatugora cyane hakaba n'abaturemberaho mu rugo kubwo kwiganyira urugendo nta tiki ufite cyangwa n'urugendo rw'ukuntu washyikayo hari n'uwashoboraga kuba yabyarira mu nzira cyangwa se n'urugendo akarukoresha n'amasahane ubwo ko nta mbaraga y'abagafite ugasanga biviremo n'impfu ku bana cyangwa ku babyeyi ubu bihagaze neza cyane nta mpfu zikiboneka cyane ku babyeyi babyara ndetse no ku byekeye no kuvuza biradufasha cyane nago bidusaba ingendo ndende kandi tuvuriza ku gihe tukabasha no gusura ababashije kugera ku bitaro neza bitatugoye kuba haraje ikigo nderabuzima ndetse n'ibikoresho twahawe na Inabere byadufashije cyane nk'urugero nabaha tukimara gutangira ikigo nderabuzima bahise baduha ibikoresho bya materineti igikorwa twishimiye cyane ndetse n'ibidufasha kwita ku bana bavutse bituma bigabanya urugendo abaturage bafataga bajya ku bindi bigo nderabuzima cyangwa amafaranga batangaga batega kugira ngo bagere aho hose mu by'ukuri hari ikibazo nyine nk'uko umurenge utari ufite ikigo nderabuzima ugasanga mu bindi bigo nderabuzima bituranye bigira umubare munini w'abarwayi benshi ndetse n'ababyeyi bajya kubabyarira cyangwa bajya ku kipimo ku buryo bibagora ni ikigo nderabuzima cya Nkanka n'icya Gihundwe nibyo bimeze nk'aho byegereye hariya kandi abaturage bakagera bakoze urugendo runini kubera ko byibura uhere nk'ahari ikigo nderabuzima kiri washobora gukora urugendo rwa hafi kugira ngo abone serivisi z'ubuzima yarukora ku birometero 7. Numva ibyishimo byaba ari byose kumva umuntu ava muhira mu gitondo saa moya saa sita akabageza imibirizi none ubu urava mu gitondo saa moya saa mbiri ukaba ugeze kwa muganga ubwo ntako nabona nabishima.